Imana nemeye amagambo yantuza yambwiye yande amagambo ya hajya ninde wambwiye ko ubukobwa butoya ngo bufite igituba kinini furigisi wanyaye ngira ngo bafashe basi bamena muri toyi furigisi mana we furi yo haha Kuri ndimo namanura yewe cyangwa mbere kwe kumwanga kuri uri muri amanura anyumve furi banyarwanda banyarwanda kaize furi gise nkimumenye twahoraga dutera story akazajya mbwira ngo du ngo jewe ngo I'm very tight ngo jewe ngo I'm tight tight byahe Ufa. Nese ni kikomeza ko ntari tight. Ako mana siko duratangiye. Haraga kobwa. Kavuye mu Rwanda ejo bundi. Indi kumwe na ari igihungu kitwa gikuriye yacu no bayita gute urugendo. Ndakizi. Kitwa nimba ari Onika. Urugendo bamwita kamana iri. Ekasima mbazi ni wenye leo yaje hano muri Canada urumva basigate mibiti nawe namutwaye mu biti urumva rero tugenda anzanira gakobwa arambira ngo agiye kunswereresha yawe ngo agiye kunswereresha azana gakobwa karaza bakobwa kaje kicara muri salo nanjye nka boss nyine mva mu cyumba ndaza kureba uwo mukobwa bagiye kunswereresha urumva ubwo kamana yari yaraho arimo nambwira ngo duma ngo narakubwiye muzaza hano muri Canada ngo nkumenyere umujyi ngo byose ngo nanjye ndabishobora ngo mwigize ngo abantu baje muri Canada kera kamana yari nta kibazo gakobwa ndakareba gakobwa kari keza nibona kanateye neza gaparitse fresh gafite n'ubutayi gaparitse fresh ngo gashaka kumara radi yose ngo tudere no turicara ndakabwira bitse mukobwa ni byiza amakuru neza ndakegera abantu bose kare noneho sinzi ukuntu kagize gutya ngira ngo kaje kamwe ibintu byinshi kahita karambwira ngo toilette zibahe ngo toilette zirihe wumva ndakabwira nyine nk'umuntu nyine uza nk'umuntu uza gutera nyine nitegura amaturu ya mbere nayinje kwisiga puturu yanjye bro puturu naye kwisiga gaputuru ndakabwira turagenda hariya ngo manuka ugende hariya icyumba cya kabiri ariko toilette yegereye salo karagenda agakobwa kagezeyo atangira kunyara bro nkumva intara ukuntu zirimo ziramenekamo muri toilette ibaza n'akaboro kanjye ukuntu kangana furigi mungana nkambwe muba mufite ikintu cyita rero n'ukuntu ujya mbwira usanga agakobwa gatoya kangana gutyo kagira kavuga ntujye wenga ni tayiti bro twara bamenye noneho wowe nakumenye asemane wowe ni wansize hano nuje live unsize kuri telefoni uvuye kunyara asanga kubura kunyara yari base cyangwa yari wowe wari urimo uramera wari urimo urafurashinga nibasa rukuntu nyine toilette igenda ikaziba ugahita ufata amazi nari gufurashinga nyicyicaraho hari toilette ukuntu igenda ikaziba nyine itagira ngo bikaba ngombwa gufata amazi ama ibase ukazajya ufata amazi ni nawe mana uzi ko nzajya gupisa ndi kuri telefone nka myutinga umuntu umvaga ari abyadanje nanjye nanizi ko ari ibyadanje menyereye ubukobwa bunyara aka kanyara gato kumva nyira
kunyengariza maze aga ngo ariko ngo wa furiji ani period cyaze buri cyaze buri shanje buri nana azodunganye zakeranyije banyarwanda banyarwanda kazi baratiranyije cyane cyane benda cyane cyane benda DJ benda baratiranyije cyane cyane benda niwe duteranyije benda yateranyije jojo na ntuza jojo na bamwita gutubungu yagenda n'ababesto ngubyina titi yaje abandi bamwita titi nanjye anteranya nawe ariko ngo sinzi ngo zagusaba igita icyo ngicyo icyo numvise se ntacyo aracyo shaka hama hamwe ubishuti yanjye Izo baraduteranyije ngo nzagusaba igituba niba ari icyo ngicyo numvise ntacyo nshaka hamahanga ngo ushyire muri friend zone ako du twatuma nishyiraho kamera nkabereka nubwo ari erega nawe baraduteranyije uremera muko reka igumire hano Purity, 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 mpayari bakuru kanyarira inzira njye ntukansereza mpayari makuru ufite ayo makuru yandi mashasha umva makuru ufite nuko uri kumva ko wabuze amagambo banyarwanda bababeshaga nimukazajya mwizera amagambo yanjye oya njye ndenda kujya anumvishije abavuga ngo bazanye ahantu ho kubagira mani ibibuno n'ibiki shakunga kugani inzira yo muri sajari dore ka firigi sikakiye uba magambo yashize ngo kubera njema nimo ndiri barimo ndivugira mani mo ndatwika guys firigi sinaje tubakinira gira ari tight tugira amahoro ari sari ko da nguriki tight hey akanoneka akane umbase akagaro kari tayiti akagaro kari tayiti akana kari tayiti kana kari tayiti akana kari tayiti wila ariko haguruka wese bakurebe ndaguruka se mfite iki cyo kubere haguruka ushyire kamera ahantu ne ehe eh bumuntu tandere rutunyoni ha indukira noneho ndanze ako se wajuje ibyo bintu byo kwigirisha amasoni nibyo muzi nibyo bituma muzima bagwa abanyarwanda bavuga umuntu utihagararaho mana mubisoni nizi hagarara ubereke tightness hagarara ubereke tightness bereke tight akana kari tayiti kabebe kari tayiti kanyishirano kabebe kari tayiti ije donti igorat bakuoshi bakuoshi kaba n'umusanze hano kaba n'umusanze hano nyamara kuosha abantu ugi kaba uzi imyaka kaba namaze imihanda yaharanze gusa
ngo teki cyo kugira ibintu bitwika uri muranga kabantu kabano hanze kuzakura urakurakura umuntu atwika kandi tunyashe tutariho uyu ufite nyashe mani sanye we firi ni nagukizera urabona ukuntu wake confidence zashize nuko maze iminsi utamvugisha none confidence zarashize ngo wumvira bakamaro kabano bayi oya man nese aso ubundi nabaga nagwaye confidence uri umukobwa muzima ubungubu ngusigaye uhora kwa ba godfather ngo ngode banyarwanda kazi Ferigisi natwikiye yanyikiyeho ngira ngo muramubonye yihorera kuri ngo za njyewe ndavuma meze nk'ayago ewana ndavuma n'uwo Yesu ndakureba nkakwibwira ndavuma nimwamubonye Ferigisi mutwikira na n'ubu ndacyamutwikira twereka kabuno Ferigisi ariko kuwe tuzapfa ibyo wabipfa kuko njye tuzape benda aduteranye ariko kunyerekanyashi tubipfe basi twikira abafana bawe ngo dumba ngo buryo uri igikara ndi mu mwijima ariko igikara ntacyo kimuze kuza momento uri kumva mu nsapotinge niwe ndiwe nakoreye ni mu gisimenti Ferigi yo ni ukuri kw'imana Ferigi nawe ugomba kunsaba imbabazi ngomba gusohora lisiti y'abantu bagomba kunsaba imbabazi urasabwa imbabazi uri umubigina John umva wowe ugomba kunsaba imbabazi urumva ubundi ugomba kunsaba imbabazi benda agomba kunsaba imbabazi ninde wundi ugomba mikorojeni agomba kunsaba imbabazi mikorojeni yaravuze ngo ngenda ngo mwandagaza ngo yaranyambuye ubundi se nitavuga nese ubundi waranyishyuye mikorojeni ngo ngenda mwandagaza njyewe twarahera avuga ngo namubwiye se kutajya impakazi ibintu byanjye byo bugasobanuye ugenda hamuswera we ugenda uvuga ngo narakwambuye ngo nagukoresheje ku bunda mugata ariko ntabwo wigeze umemba pe shawo ntabwo wamembye rero kinacyo yankoreye rero kinago azansaba imbabazi ariko uri kumva Jean Marie ngo dufitanye bifuda ngo narakubwiye ngo ntabwo yanyishyuye neza ndabaza neza Jean Marie wigeze unyishyura Jean Marie nawe n'uwundi muntu namenye agenda yivuga ngo araswera cyane kandi hari agakobwa aswera agapfubya nayo makuru nayamenye ntabwo yaba afite irandangaye mu bite ahubwo azakore siporo ariko nkomberimani indi itaraza ngo Jean Marie yaracumitaga hehe ariko izo ndayacumita ko nta nimwe iraza ngo itubwire ukuri mikorojeni yaswega ko akitwaga Esther David Kevin Kadi nawe nako yaswee bakita Kevin Kadi yaragaswee yeke n'isora gaswee bakita Esther ndika gafite utuntu tw'udutayemo dukeya ariko kazi keza mu maso keza he ni keza se ubwo kandi ni ka esta rera ryoshye esta ngo ari urusho ngo ngureba ni wana ni bazabaza ni no nuzaje yego kenyi soro yara munda kiri yarambwiye ati mana we nu ariko nzamukwe zafanyireka ma ndaza kukakwereka dm ndaza kukakwereka kenyi soro yarambwiye ati ndege kajya mudukiritu wakamenya ari keza mu maso ariko araryoshye none se yaho guswera esa no guswera nkawe unyara nk'intuza naswera ariko mani ariko izina ry'imana avugisha ukuri mani igeze unyumva sine nakumyutinza ariko mani mundu ashusha mani mundu ashusha urugamba ntabwo ndetse nabyumvise nanabivuga ko nasebye umwana wanjye kweri ubu se ntabwo wabishoje abantu Ngo nabisoje
uziko wewe wakwirega nkanje navuze iki ese nirega ukanirega narangira nagiye gupisa mushako yo we muravuga iki mani nago nge wimbeshyira du buriji yo wensaba imbabazi zawe birangire ndenda gusaba imbabazi harya turi muri gahunda yasaba imbabazi cyangwa bakwandagaza ndumba warira ntago nzongera gupisa ntagushize kuri hold oya izo sizo mbabazi nkeneye kuko ndashaka gusa izi mbabazi ndashaka wenda kugira imbabazi zawe ukuntu ugomba kuzinsaba ugomba kuvuga ngo do mbabarira kuko baduteranyije ndabyumva oya namura duteranyije reka ntugire ko nabafira hari ikintu twapfuye n'utugambo babahora mu matwi mani njye nawe umuntu wambwiye utugambo ariko wagiye uziba wumva imbabazi ati du mbabarira kubera abantu baraduteranyije batubwira ubugambo ndabwumva umuntu wita Sabrina Buroga uramuzi ko nari mwiza ra ubwo ni ubukobwa hanze gusha hari ubukobwa nyine buba bwaragerageje byaranze ugakabona ni keza ariko wakagiraho ngo karashaka gutwika wakabwira ikintu ngo iki kiratwike ngo njyewe ibyo ngibyo ngo mbana mbese ngo ababyeyi banjye ngo bazandiwe mabera nyoko bivemo ibi biboro ni bibi boro biza mushaka n'ababyeyi bawe ntabwo buzatwika dore ukuntu tuba twarigiye wagira ngo twarigutwishije uva nk'amagambo tuba twaje kuvugira oya turi muri Eliminati i Kigali na Eliminati haba abasare ba bose abantu baravuga ngo barashaka kujya muri Eliminati ngo Eliminati zahiye ngwino nka dumba hano mbona urebe abantu niba bahadashe hano wakoze content ngo dear customer muragapfa bari kunyibutsa urumva hari wakoze content ngo dore nk'ibintu ngo biririyo ngo waza ukajya nawe ukabona amafaranga urabona ukareba telefone yafatishije videwo tuvuga ati natane na furegise ndagapfa kuri fone yamubaza nanjye hari akabanda najyaga niyambarira mu ijosi abantu batangira kuvuga ngo naka Illuminati ngakuramo ese ngakuramo da abantu munyibuka ku bivideo bwawe najyaga nambara bande we ntabwo mfite iminwa minini nimukamuvuge ngo mfite iminwa minini ngo ubwo ngo ibiki wapi kubera iki kenshi iyo turimo turavugana Kariza ahita agenda Kariza aragufuhira ahita agenda ajya hehe nkubu yari kuri live naraza aho ngiye ahita zinje ahita agenda reka nyene muhamagare mubate oya nimba hari ni oya reka muhamagare